Sashimwe bene data, nshimye Imana kubw'umwanya mwiza impaye wo kugira ngo mbone uburyo bwo kujya nganira n'abantu b'Imana. Amazina yanjye ni Apotre Clemence Uwamahoro, nkaba ndi umushumba w'itorero Glory Be to God Church. Channel yacu ikaba yitwa Glory Be to God Ministry. Aho niho muzajya mudukurikirana mu ijambo ry'Imana. Turashima Imana aho yatunyujije byagiye dukorera, n'ukuri ntacyo twayishinja. Igihe kirageze ngo dukomeze tubabwire ku byiza twabonye ku Mana, tubahumuriza tubabwira ko nta kiyinanira kandi Imana irashoboye. Dubatse umutwaro umwe n'abana 5, imyaka 43 y'amavuko. Tuzajya tugenda tuganira byimbitse tubabwira ku buhamya naho Imana yagiye itunyuza. Imana duhana umugisha kandi ishimwe ko uri amahoro aho muherereye hose mu bihugu bitandukanye. Aho tuganira n'ijoro ari ku manywa, ndizera ko ijambo muzajya muryumvira rizajya rigira impinduka rishyira ku buzima bwawe. Amahoro y'Imana akomeze abane namwe. Uyu mwanya nifuje ko tuganira ku ijambo ryitwa kwizera. Kwizera ni ijambo rikomeye, iyo turivuga twumva ari ijambo ryoroshye ariko rirakomeye. Kwizera ni ukwizera ibintu bitagaragara, bitariho, ko nkatwe abakristo n'abantu bandi basanzwe. Iyi ni impano itungwa na buri muntu wese, bitanavuze ngo arakijijwe. Umuntu akizera ati ahantu n'undi randevuti ku wa mbere tuzakorera, uko ni ukwizera. Nimbyara umwana wa mbere nzamwitanya aziga aya mashuri, uko ni ukwizera. Ninjya gutangira akazi mfite projet zinizi nzazigeraho, iryo ni ijambo ryitwa kwizera. Ahatari ukwizera rero nta buzima, ntabwo wabuja ntiwavaho. N'uzumva mu buzima hatangiye gucika intege, ukumva uravuga ibinanira, ukumva uravuga ibintu bidahari ubona ko upfuye. Ijambo ritubwira ko ururimi rurema, ngo rurica ndetse rukanakiza, kandi ngo barukunda bazatungwa n'icyo ruzaba. Kwizera rero bigendana n'ururimi rwacu, kuko kwizera biva ku mutima ukabyatuza akanwa bikajya ahagaragara. Ntabwo kwizera bakubika mu mutima ngo bigume mu mutima, oya, urizera ukanatura. Nzabiki nza icyo wiyaturaho nicyo uzaba cyo. Naje kubabwira ku mbaraga zo kwizera, ku mbaraga zo gukoresha ururimi rwacu neza. Ntabwo umuntu utizera yakoresha ururimi neza. Ibiva mu kanwa k'umuntu nibyo biba biri ku mutima, kuko ijambo riratubwira ngo akari ku mutima gasesekara ku munwa, kandi uko umuntu atekereza ngo niko ari. Rero nshuti zanjye, bamama, bapapa, basore, bakobwa, vision yawe cyangwa se ejo hazaza hawe biva kuko utekereza ndetse nuko watura. Haleluya. Kenshi hari n'igihe mu nzozi abaryama bakarota, ukabona ibintu buriye indege, ukabona uzaba umuntu ukomeye, ukabona na mbere yuko dukorera Imana hari igihe urota ubwiriza abantu ibiterane binini wakanga ukabibura, ukarota uri kubona ufite amafaranga, uri umuntu udasanzwe, uzura n'abapfu. Ibyo byose Imana ibizana mu nzozi ko nayo ikwereka ibizaza byose bamo kwizera. Ni ijambo ry'Imana hano mu gitabo cy'Abaheburayo igice cya 11 tuhasanga ijambo ryitwa kwizera. Kubwo abantu batubanjije ba Abrahamu, ba Isaka, ba Yakobo, benshi, ba Sara, ba Hana, barizeye bagenda bagera ku butsinzi bwabo. Kwizera rero ngo icyari cyo n'icyitegererezo, n'ibyitegererezo by'abizera nyakuri. Kwizera ngo ni ibyitegererezo by'abizera nyakuri. Umuntu wizera, umuntu usenga Imana, ufitiye Imana y'icyizere, ashingiye ku byo yamukoreye, ashingiye aho wayibonye bikomeye, yaguha akazi utabitekerezaga. Iyo Mana yagiye ikora ibigaragara bikava mu bitagaragaraga. Aho wabona gupfuye ukabona Imana ikoze igitangaza, aho wabonaga nta buzima ukabona Imana irabikoze, kabaye papa w'abana, mama w'abana. Haleluya. Izo ni imbaraga zo kwizera. Ngo kwizera ni ukumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya ko bitazabaho, kandi nuko kuduhamiriza ibyo tutareba ko ari iby'ukuri. Haleluya. Icyatumye abakera bahamwa neza nuko bari bagufite. Haleluya. Nukumenya rwose udashidikanya. Amen. Nkuko ushobora kugirana sezerano hagati yawe n'umuntu mugenzi wawe, atejo nzaguha 5, nzakurangira akazi, ugahita ubucyo kizero urakigize, kandi ari n'umwana w'umuntu ejo wanaguhemukira akaguhinduka. Ariko ndavuga kwizera kuri n'imbaraga z'Imana, Imana idahinduka. Imana yasezeranyije kino gitabo dusoma hano hasi ngo ko watumye Aberata aha Imana igitambo kiruti cya Kayini. Ko no kwizera Abeli yaturaga ituro rizima, yizeye ko Imana ari guha, afite umusaruro, ifite ibyiza mukorera. Kandi dusomye nk'uruze Imana yaramuneshereje. Haleluya. Kwizera ngo kwatumye Enoke yimurirwa mu ijuru
ngo adapfa turabisoma ko n'ukwizera nawe bazi kugira ngo umuntu yazamuka agatumbagira akagenda abantu bakira bafite kwizera bikomeye cyane kwizera ni ikintu kitagaragara ushobora kujya mu nzu yawe cyangwa se ikibanza wakiguze ukavuga uti ndashaka inzu imeze iki ugakoresha pura yayo ugahamagara ufungukiza direct ukibirema ukibyizera biba biri kuremeka ibyo wifuza biraza bikaba haleluya iyo uri umuntu wizera watona amagambo mazima ku buzima bwawe ntabwo uvuga ngo ndapfuye kuko ururimi nababwiye ko rurarema rushyiraho ku bana bawe nta kubabwira amagambo ananiwe nawe umwana aba yakunaniye ntabwo umwita icyo utazi cyo ntazi ntacyo uzinaga ayo ni amazina n'ibyo twagiye ducamo biva mu babyeyi niyo mpamvu iyo twakijijwe rero Imana igenda igira guti duhanaguraho byabiro ngo uri muri Kristo Yesu ngo ibyakira bishize ngo durabihindutse ibintu bishya haleluya tukambara imbaraga zo kwizera ukajya usenga turahibyiza ukikuraho amagambo mabi bakuvuma buri wese uzi amazina bakwitaga buri wese uzi ibyo wanyuzemo buri wese uzi wenda bitewe n'umwenda umwe bakubonamo wabaye nk'irangamuntu utahinduraga ariko kubwo kwizera kuvuga uti nyuma y'ibi hari ubutsinzi ntabwo ari uko bizahora kubayitegereje ntawe uzakorwa n'isoni twese mu by'ukuri mu myaka dufite turabatsinze no kurushaho ndababwira imbaraga zo kwizera imbaraga zihindura amateka imbaraga zituma uwari hasi ajya hejuru imbaraga zirimo ibyari kurebeka kwegera imbaraga wizera ibiri mu ijuru ikahita ibimanura ikintu cyitwa kwizera kinezeza Imana kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo utizera ntarinezeza ntabwo wakwizera kuzajya no mu ijuru utabyizera haleluya Imana irashoboye kwizera ngo niko kwatumye Nowa atinya Imana amaze kuburirwa nayo iby'ibitaraboneka akabaza inkuge ko niko kwizera ngo muri iki gihugu cyo kwa Nowa nta mvura yageragayo na rimwe kuva bavuka nta mvura yahagwaga Imana iramubwira ngo ugiye kubaka inkuge imvura igiye kuza imubwira ibintu byose agomba gukora arayumvira bamwe baramufasha abandi tubaranasaze nta mvura ariko byatumye Nowa yubaka inkuge kandi byarangiye ibyo Imana yavugaga bibaye haleluya imbaraga zo kwizera utabifite no mu kazi ukora waba ucuruza abacuruza ajya gucuruza nta bakiriya yararanye yavuganye nabo haragenda akicara mu kwizera Imana ikamuha kugurisha hakizera agakora gahunda y'umushinga agiye gukora ni mu kwizera abantu bati dukore tuguriye imodoka twese yitirirwa yacu dukore business tuzayagabana bagatera imbere rero mureke dutungwe n'imbaraga zo kwizera nshuti zanjye ibyo wabukora nta kwizera iyo watakaje kwizera wananiwe mu buzima bwawe iyo watakaje ibyiringiro uba watsinzwe nta gitangaza wabona kwizera bimanura igitangaza kwizera bituma n'iby'Imana yavuze bigusohoraho kenshi iby'Imana itubwira mu bantu birenze ubwenge bwacu ukavuga iwanyu batiga tuziga amahanga uzayagenda tibishoboka biti bise kwizera ni ikintu uvuga n'umuntu mwamuri kumwe akumva wasase hahandi babona upfuye banakubwira turi mu bicyo ukatura amagambo y'ubutsinzi uti n'ubwo bidasanzwe nzagera kure n'umutsinzi haleluya naje kubigisha umugora ngo twambare imbaraga zo kwizera ugende mu nzira wumva udasanzwe hamwe wabuze n'itike yo gutega ukavuga uti ndi umutsinzi ahangaha ngendesha amaguru ejo nzampagendesha imodoka kwizera haleluya waba waburaye ukavuga uti ejo nzarya ukajya muri sitoko ukabirema ukabihatereka mu isi y'umwuka bikaza mu gihe gito ukabona biraje ijambo ritubwira ko ibigaragara biva mu bitagaragara ngo n'isi yari iriho nta shusho yari iriho ubusa mbere yuko Imana itangira kurema nayo ubwayigira kwizerera birema ngo ikatura bikaba ikabona ko ari byiza bugakikarema ibindi bigakunda ibidafite ishusho bikazana ishusho iyo wizeye utarebeye hari abantu bagira imibereho ukabona arashaje kubera imvune y'ubuzima kubera igiye kumugendana kubera kuruha ariko akizera yaba ari muri dushe yabakarabati ndi umutsinzi ndikuraho uyu mwuka w'ubukene ndiyambura ukiyambura kandi ukumva ko biri gukoreka nshuti bavandimwe mureke dukunda Imana kwizera niko kwatumye Aburahamu yumvira Imana imuhamagaye ko ajya akamujyana mu kindi gihugu va kwa Skoteri ujya aho nzakwereka Aburahamu yatiza ntabwo yari kujyayo waba hari byose bari bakize imbaraga zo kwizera muri sekuruza w'amahanga kubwo kwizera yateye imbere ni sogokuru umugore we n'inyogokuru wacu yahawe amasezerano iryo ni isezerano ryavuye mu kwizera haleluya kwizera niko kwatumye Sara abashishwa gusama inda nubwo yari yaracuze
haleluya, bitabaho mu buryo bufatika musanzwe muzi ko umugore yavuye mu bintu by'imihango y'abadamu adashobora kubyara, ariko Sara arabyara kubwo kwizera, kubwo kumvira ijambo ry'Imana, kubwo kumvira ubuhanuzi abamarayika bari bamusigiye. Mureke tuba mu buzima bwo kwizera. Imana yacu irashoboye. Nifuje ko dusangira iri jambo ryitwa kwizera. Hawe ryankuye, jya mu nzu madamu, jya mu nzu papa, reba icyo udafite mu nzu kireme, gihamagare, uhamagara uti ndashaka intebe zo mu nzu, ndashaka ibi, shaka ko abana banjye biga ahantu heza, ndashaka ibi, ku muntu udasanzwe, ndashaka kujya nishyura inzu yanjye kuri gahunda, Mana nkuramo. Inshuti bakunze z'ijambo ry'Imana, twakomeje tuganira ku ijambo ryitwa kwizera. Turi ku musozo. Kwizera ni akantu gato cyane. Yesu yabwiye abigishwa be ngo uzagira kwizera kungana nk'ikabuto ka senapi azabura umusozi ukurweho. Umusozi sizamo Kigali, sizaho utuye, imisozi ni ibibazo biba bikuri imbere. Jya uhagarara ubitegeke bikurweho, kandi ujye wambara imbaraga zo gusenga. Kwizera ni nk'ibisazi, kuko wizera ibitagaragara benshi bakabona ko wasaze, ariko ejo byasohora abantu bakabona ko yari Imana. Nasohorazaga mbabwira iryo jambo ko Dawidi yaratubwira muri Zaburi ngo yari umusore none arashaje, ariko ntarabona umukiranutsi aretswe cyangwa urubyaro rwe ngo rusabirize. Kwizera rero kurarema, kwizera gukuraho imisozi, kwizera bihindura amateka y'ubuzima bwawe. Kwizera uhereye aka kanya ngiye kubasengera, tangire mwakire imbaraga zo kurema. Jya mu cyumba cyawe ureme ibitagenda, jya mu byumba by'abantu urimo batureho ubwenge, jya mu byumba utangire ukoresha ururimi rwawe neza, ngo rurica ndetse rukanakiza. Genda hose, kuko n'Imana ibishyigikiye ikiva ku rurimi rwawe. Haleluya. Imigani 16 aratubwira ngo inama umuntu yigira mutima we niwe nyirayo, ngo ariko igisubizo cy'ururimi rwe kiva ku Uwiteka. Vuga, Imana irumva. Vuga irumva, vuga yibwira ibizima. Wisenga amasengesho ananiwe, nubona wabaraye ngo Mana apfa kumana indagara ngo upfa kumuto, oya ntipfe kuguha, ahubwo ibyiguha birahari, irabishaka, irabishoboye. Wibona wabuze ayo kwishyura inzu, uvuge ngo niba nka kondo ukagashamburete, oya iraguha ibiruta. Hamagara ibyo udafite, Imana ibyo nibyo ishoboye. Nayo irebe kwizera ufite izi biguhereze. Tubeshejweho no kwizera, tubyara kubera kwizera, twambaye kubera kwizera. Haleluya. Ugatera intambwe ukagera aho babigurishiriza, ukagenda ukabirema rwose, kuko ijambo tuvuga ngo iyo tugenda ibimenyetso n'ibitangaza bizagendana mu biganza. Gera aho biri, gera aho bicururizwa, ereka Imana ngo ndashaka iki, bikoreho. Bifite amatwi mu isi y'umwuka, ibintu byose birumva. Haleluya. Telefone ushaka irumva, imodoka ushaka irumva, mukobwa ushaka arumva, umugabo ukeneye arumva. Haleluya. Mu isi y'umwuka byose birumva, nubihamagara bizitaba, kandi Imana izakwereka ko ari Imana wizeye. Ndagushimye Data kubwira ijambo ryo kwizera. Sengera ubwoko bwawe buhereye bose, komeza ubagurira imbago, bamaroho imbaraga zo kwizera, ambika ibyiringiro imitima yabo. Bari bacitse intege bakomeze, babonaga birangiye bereke ko bitangiye, babonaga bipfuye bereke ko bizutse. Mu izina rya Yesu Kristo, reka uyu munsi bari itangiro ry'umunezero ku buzima bwabo. Batari bazi gusenga bibigishe, Mwami wanjye ndakwinginze, genderera inzozi zabo, genderera ingo zabo. Ndagushimye ko ubyumvishe mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze Yesu. Yesu abaho umugisha. Shalom shalom. Tuzakomezanya, turabakunda. Imana y'amahoro ihaze kwifuza kwanyu mu izina rya Yesu. Amen.